Muri raporo ya nyuma iherutse gusohora, Human Rights Watch yavuze ko abayobozi ba Afurika bananiwe kuvuga ku kibazo cy’ihohoterwa rikorerwa abasivili, rikozwe n’inzego z’ibihugu zishinzwe umutekano. Ku bw’ibyo, igasaba Ubumwe bw’Afurika gushaka uburyo umutekano w’abaturage wabungwabungwa. Abaministiri b’Ububanyi n’Amahanga w’Ubufaransa n’Ubudage bageze muri Etiyopiya uyu munsi mu rwego rwo gushyigikira amasezerano y’amahoro yashyizweho umukono hagati ya Leta na TPLF nyuma y’imyaka ibiri y’intambara. Komisiyo yigenga y’amatora muri Nigeria yavuze ko urubyiruko rwinshi runyotewe no kwiyandikishiriza kuzitabira amatora y’umukuru w’igihugu n’izindi nzego ateganijwe ku itariki ya 25 y’ukwezi kwa kabiri. Afurika y’Epfo ikomeje guhangana n’ikibazo cy’umuriro w’amashanyarazi, aho mu ijoro ryakeye abaturage benshi baraye mu mwijima. Eskom, ikigo gishinzwe iby’umuriro, cyavuze ko iki kibazo kizakomeza kugeza kigize icyo gitangaza. Parike yitwa Chester yo mu Bwongereza yakiriye ibyana by’inguge bidasanzwe biturutse muri Senegal na Ghana. Ahandi byahoze muri Afurika nko muri Benin, Burkina Faso na Togo ho byacitseyo.